Another day, of course, another blessing. Mu nzira zitoroshye, urugendo rugoye, mu bimanyu by'amacupa, gucibwa intege, ibyo ntabwo ari intego yanjye. Ndabizi uzaba umuntu watangiye. Ku miliyoni mu mpemba, ndi kubakorera akazi kabinjiriza amamiliyoni menshi, byaruta nkaza ngakora akanjye nkinjiza 50, nyuma y'icyumweru nkazaba ndi kwinjiza 100. Kuryamana n'abandi bagabo byo? Yewe, ruswa ya byose nabikoze rero, ndi no kubikorera. Agakobwa keza, kubera iki ubura amafaranga yo gukoresha sampo? Hari ubwo umbwira n'ibintu nkumva ntayo nk'umutwe. Ubundi koko urankunda? Gukorana na Jenk ni ibintu birenze, niyo success ya mbere ngeze mu buzima bwanjye. Ntabwo naje gusaba akazi ko mu rugo. Njyewe naje hano nje kuririmba. Hari ikibazo dusesha amasezerano dufitanye njye nawe? Njyewe nijye nzi umuziki nshaka gukora. Ubu rero. Nzi ngo ninde wamfasha, nzi umfitiye umumaro. Utakoze neza ntabwo wabona amafaranga. Ejo bundi naricaye, mpagurutse bitangira isereri. Ubwo si sida? Wabibwiye iwanyu? Mvugisha ukuri. Wagiye kwipimisha? Shakira ibyana bimeze neza ariko bitarengeje ya myaka nyine kwaje. Cyangwa ugamije gusa kuncuruza? Basinzira kwa mbabarira. Please. Yes, please. Nta kundi nyine. Merci. Mfite impano. Mfite impano yo kuririmba, ariko nyine nta bushobozi mfite. Ndashaka ko nyine mwamfasha mukamanaginga cyangwa mukamuzana producer. Faveur ngiye kuguha ni uko naguhitamo ukaba umuhanzi wanjye wa mbere ngiye kwinjiza muri label yanjye. Jenk. Jake arashoboye pe, ariko ntashobotse.